byagorana kubwira umunyarwanda w'umukristo ko ijambo Bibiliya risobanura urufunzo urunguru rwera ku nkengero z'umugezi cyangwa se inkengero z'ikiyaga. Gusa icyiza cy'umunyarwanda w'umukristo nuko abasha kwiga. Mu minota mike cyane tugiye kumarana urabumenya uburyo Bibiliya yabayeho kuva yandikwa ku mitima y'abantu bikandikwa ku mabuye, none ubu ngubu abantu bakaba bari kwitwara muri smartphone zabo bakigendera nta kibazo. Ni gutura urufunzo tuzi rwo mu mazi byarangiye rubaye Bibiliya. Reka mbahe ikaze muri iki kiganiro. Nge nitwa Eric Iradu. Ikaze. Nabashije Bibiliya, igitabo nkunda cyuzuye amateka y'ukuri we. Hakurya ya rwa ruzi iwacu niho nzicara nkaruhuka, sinzongera kwiruka habe no guhagarara inyuma y'ibihe we. Nzaba ndi kumwe n'umugenga w'ibihe, mpagaze mu gihe kitazashira. Ngwino tujyane mugenzi we, iyo tujya ni heza kurutaho dutuye. Tuzabana na jambo maze aduha ijambo, tuvugira ijambo imbere ya jambo. Bibiliya ubuhanuzi bwahumetswe n'Imana, Bibiliya gitabo gitandukanye n'ibisanzwe, Bibiliya buhanga buhanitse budakoma. Bibiliya, iki ni igitabo abakristo benshi bafata nk'igitabo cyahumetswe n'Imana, ijambo ry'Imana. Gusa abandi batacyemera ku rundi ruhande, bakacyemera mu bundi buryo, bavuga ko iki gitabo ari igitabo cyuje amateka, igitabo cyuje ibisigo, igitabo cy'ubwenge, ariko atari igitabo cy'ijambo ry'Imana. Gusa ntitaye kuri buri wese agifata, tugiye kuvuga uburyo iki gitabo kugira ngo kiboneke byabaye ingorabahizi. Bibiliya si igitabo kimwe nk'uko mukibona, ahubwo ni ihuriro ry'ibitabo. Ni igitabo cyanditswe n'abantu b'ingeri zose, igitabo cyanditswe n'abami nka Salomo na Dawidi, igitabo cyanditswe n'abashumba nka Mose, igitabo cyanditswe n'abanyapolitike nka Danieli, igitabo cyanditswe n'abasare cyangwa se abarobyi nka Petero na Yohana, igitabo cyanditswe n'abaganga nka Luka, igitabo cyanditswe n'abasoresha nka Matayo. Iki ni igitabo cyanditswe n'abantu benshi bagera kuri 40. Ni igitabo kandi cyanditswe n'abantu baturuka ku migabane ya Aziya, Afurika ndetse n'Uburayi. Gusa 80% by'abanditse kino gitabo baturuka ku mugabane wa Aziya, mu gihugu cya Isirayeli, ahahoze kera ari Kanani. Abenshi mu bahanuzi nka Yesaya na Yeremiya, abami nka Dawidi na Salomo, intumwa za Yesu nka Petero na Yohana cyangwa se Matayo bari batuye muri Isirayeli, cyane cyane mu gace ka Yerusalemu ndetse n'i Galileya. Ibitabo byinshi byo mu isezerano rya kera ndetse na bike byo mu isezerano rishya byose byanditswe na bamwe baturuka muri iki gihugu cya Isirayeli. Umunyafurika ufite ibitabo byinshi muri Bibiliya ni umuhanuzi Mose. Nubwo afite inkomoko mu bihugu byo muri Aziya, ariko uyu nguyu yandika bino bitabo bivugwa ko yari ari ku musozi wa Sinayi cyangwa se mu butayu bwa Sinayi. Ahangaha hari mu Misiri y'icyo gihe, ubu ni muri Egiputa. Uyu Mose yari umwana wakuriye ibwami mu Misiri, biza kumuhesha amahirwe yo kumenya kwandika no kwiga amashuri menshi, maze abasha kwandika bino bitabo. Hari n'abandi bahanuzi banditse bari Babuloni. Babuloni y'icyo gihe ubu ni Iraki y'ubu ngubu. Bamwe muri abo bahanuzi ni Danieli ndetse n'umuhanuzi Ezekiyeli. Hari n'abanditse kandi ibitabo byabo byo gushyira muri Bibiliya bari mu bwami bw'Abaperesi. Ubwami bw'Abaperesi b'icyo gihe ubu ni muri Irani y'ubu ngubu. Bamwe barimo nka Ezira, Nehemiya ndetse na Esiteri. Hari n'abanditse kandi baherereye mu bihugu by'Ubugereki ndetse n'Ubutaliyani. Ibi bihugu nibyo bigize Uburayi bw'ubu ngubu. Gusa benshi ni abari mu isezerano rishya, kubera ko isezerano rishya ryanditswe mu gihe cy'ubwami bw'Abaromani bwari bufite amatorero menshi hirya no hino ku isi. Ahangaha abanditsi nk'intumwa Pawulo yanditse inzandiko nyinshi, yaba ari mu nzira cyangwa se mu nzu y'imbohe mu bihugu bigiye bitandukanye. Yandikiye Roma mu Butaliyani, yandikiye kandi Korinto ndetse ni Filipi mu Bugiriki. Umuganga Luka nawe yagendanye na Pawulo mu bihugu by'Uburayi, akaba ari naho yandikiye Evangelisation, igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Aba bose baturutse muri ibi bihugu bigiye bitandukanye nibo bihuje bahuza inyandiko zabo zitwa Bibiliya, igitabo kimwe mpuzabitabo. None ni gute iri jambo Bibiliya ryabayeho? Mu myaka y'1500 mbere y'ivuka rya Yesu, dore ko kera babaraga bajya hasi. Iki gihe ubumenyi bwo kwandika bwari butarabaho. Abantu bakuru bicezaga abana babo bakabaganiriza, ibyo babaganije abana bakabifata mu mutwe nta gihindutseho, nabo bakazabiganiza abo bazabyara. Inkuru nyinshi ziri mu isezerano rya kera by'umwihariko mu itangiriro, izi nkuru zabwirwaga mu bijyanye n'amagambo bizwi nka oral tradition. Muri iki gihe basekuru babwiraga abana babo amateka basekuruza babo nka Aburahamu, ba Isaka, ba Yakobo, bakababwira ibijyanye n'irema ry'isi, bakababwira urukundo bafitanye n'Imana ndetse n'ibindi byose. Hanyuma abana babo bakabibika bakazabibwira abandi. Muri icyo gihe
abantu bari bafite ubushobozi bwo gufata inkuru ndende mu mutwe nta makosa basizemo, bakabikora mu buryo bwo kuyikoramo imivugo cyangwa se indirimbo ku buryo batazigera babyibagirwa. Nyuma yo kwandika ku mitima mu 1400 mbere y'ivuka rya Yesu, batangiye kwandika ku mabuye. Muribuka neza ko Imana yahaye amategeko Mose akayandika ku bisate by'amabuye, cyangwa se ngo Imana ikandika ku bisate by'amabuye. Muri iki gihe kwandika ku mabuye byari bitangiye. Kwandika ku mabuye bwari uburyo bwizewe kuko byatumaga inyandiko ziramba, kandi ibi bigatuma ubuvivi n'ubuvivure buzaza bwose buzasoma izo nyandiko. Mu mwaka w'1000 mbere y'ivuka rya Yesu, aba bari batangiye gutera imbere, batangiye kumenya ko bashobora kwica inyamaswa barangiza bakazikuraho impu bakandika ku mpu zazo. Muri iki gihe batunganyaga uruhu bakarworoshya kugeza igihe uruhu rubereye umweru, cyane cyane ngo uruhu rw'utunyana dutoya cyangwa se utunyamaswa duto ngo nirwo rwari ruhenze kubera ko arirwo rwatunganaga byoroshye kandi rukandikwaho neza. Ya mizingo y'ibitabo myinshi wumva ivugwa mu gitabo cya Bibiliya, imyinshi yabaga yanditse ku mpu. Uretse n'impu kandi muri iki gihe bari bamaze kumenya ko bashobora no gufata ibumba bakaryandikaho ari ribisi, bamara kuryandikaho bakaritwika cyangwa se bakaryanika, ryamara kuma bakabika za nyandiko zabo kuri rya bumba. Bari bamaze kandi kumenya ko bashobora kwandika ku bikuta by'inzu bararamo cyangwa se izindi nyubako bakoresheje amarangi babaga bavangavanze, maze bakandika bagakubaho, bakandika ibintu bizamara imyaka n'imyaka. Gusa ibi by'amarangi byo ngo byajyaga bikunda gusibama, ariko ngo barihanganaga bakabibika ku buryo bizamara igihe kirekire. Nyuma y'ubu bwenge bwose baje kuvumbura ubundi bwenge, aribwo bwa papirusi. Nyuma yo kunyura muri ubu buryo bwose bashaka uburyo bwiza bwo kwandika, baje kuvumbura ubundi buryo bwo kujya ku bishanga cyangwa se ku migezi bakakura ibifunzo, maze bya bifunzo bakabishishura, barangiza bakabikandakanda kugeza igihe bibyariye impapuro. Ibyo bifunzo byitwaga papyrus. Abavumbuye ubwo buryo bwo gukora izo mpapuro batangiye kuzicuruza, by'umwihariko batangira mu mujyi witwaga Biblos. Uwo mujyi hari mu gihugu cyo muri Feniya, ubu ngubu ni muri Libani y'ubu ngubu. Uyu mujyi wamenyekanyeho cyane gucuruza impapuro za kera zakorwaga mu bimera byitwaga papyrus. Papyrus mwibuke ni ibifunzo. Bitewe n'uko izo mpapuro papyrus zari zizwi cyane nka Biblos kubera ko zituruka muri uwo mujyi wa Biblos, Abagiriki batangiye kwita izo mpapuro cyangwa se ihuriro ry'izo mpapuro BIBIRIYA cyangwa se BIBIRIYA. Iri ni ijambo riri mu rurimi rw'Ikigiriki kandi mu bwinshi bivuze ngo ibitabo. BIBIRIYA birasa nuko abanyarwanda bashobora gufata ubwoko bumwe bw'ibirayi bakabwita ruhengeri, bitewe nuko ibyo birayi bituruka mu gace ko mu Ruhengeri, kandi mu by'ukuri hari irindi zina byagakwiye kuba byitwa. Mu binyejana bya mbere nyuma y'ivuka rya Yesu, abakristo ntibabonaga Bibiliya nk'igitabo kimwe, ahubwo bayibonaga nk'urwunge rw'ibitabo bitagatifu byari bizwi nka BIBIRIYA. Iri jambo ryavuye mu rurimi rw'Ikigiriki BIBIRIYA, ryikoza mu rurimi rw'Ikilatini Bibiliya, rijya mu rurimi rw'Igifaransa Bible, bijya mu Cyongereza biba Bible, biza mu Kinyarwanda biba Bibiliya. Ibyo byose byari bikomotse kuri wa mujyi witwa Biblos, umujyi wacuruzaga ibifunzo cyangwa se impapuro zavaga mu bifunzo papyrus. Ubwo igihe cyari kimaze gutera imbere, abantu bagomba kwandika ku mpapuro zikoze mu bifunzo arizo papyrus. Muri iki gihe abandika ibitabo bigiye bitandukanye, byaba bisa na Bibiliya cyangwa se wenda bitandukanye nayo, baratangiye barandika. Gusa iki gihe bagombaga kwitonda kuko iyo bafataga ibyo banditseho bakabishyira ahantu hakonje cyangwa hatose, byahitaga byangirika. Bagombaga kubibika ahantu humutse, ndetse yewe n'ubu biracyakorwa, turacyandika ku mpapuro twaba dukoresha amakaramu cyangwa imashini. Gusa impapuro twandikaho kuri ubu ntago ndi umuhamya wo guhamya ko zaba ziva mu bifunzo gusa, kuko no mu biti bikomeye naho zibasha kuba zavamo. Nuko Bibiliya yanyuze mu rugendo rutoroshye kugira ngo ubashe korohera umuntu kuyitunga. None ubu ngubu umuntu ashobora kuba yajya kuri Play Store cyangwa App Store akadownloadinga application yitwa Bibiliya, yarangiza akayitunga muri telefoni ye, yaba ari mu rusengero abandi bakuramo Bibiliya nabo gakuramo smartphone ye, maze bakagendana. Nika ngushimire kandi ko wabanye nanjye muri iki kiganiro. Niba hari ikindi wumva twazakubwiraho ubutaha, ucyandika muri comment. Nge nitwa Eric Radu, tuzabana mu biganiro byacu by'ubutaha. Ciao ciao.